Mu kuri iki kiganiro ndabashimiye kandi ndabasuhuje, nitwa Claude Gatebuke. Iki ni cya kiganiro tuganiramo ibitekerezo Abanyarwanda bafite ariko batinya kuvuga. Uyu munsi rero twateguye ikiganiro kijyanye n'umunsi mukuru, niko nabyita, wabaye mu cyumweru gishize, werekeranye na n'ibintu byo abantu baburirwa irengero. Ni umunsi internasiyonali rero w'abantu baburiwe irengero. Ubwo rero mbere y'uko umushyitsi wacu atwibwira, nagira ngo mbibutse mukande subscribe, abandi mukande kuri share, abakoze subscribe kandi turabashimiye, mukande kuri share kugira ngo mubigeze no ku bandi, noneho mukande no kunzogera kugira ngo igihe ibiganiro bishyashya bizajya biza mujye mumenya ko byasohotse. Ubwo rero ntabatindiye, nagira ngo umushyitsi wacu atwibwire. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Rehema, nkaba nanjye nagize nifuza kuba nagira icyo mvuga kuri iki kiganiro ku bijyanye n'ababuriwe irengero, kuko nanjye mfite umuvandimwe hashize imyaka ibiri aburiwe irengero, kugeza ubu ntabwo ndamenya ngo ariho cyangwa se yarapfuye. Murakoze ikiganiro, ndizera ko kiri bugenze neza. Ndibutsa abadukurikiye gukora subscribe aho hasi no gusharinga. Murakoze. Murakoze. Uwo muvandimwe wawe wariwe irengero yaba yitwa nde? Abanyarwanda baba bamuzi, washyize imyaka ibiri, waba uzi n'ukuntu yaba yaraburiwe irengero ngo bigeze kuba, ni mu kihe gihugu byabereye? Mbese watubwira muri makeya uko byagenze? Murakoze. Yitwaga Ngirinshuti Jean d'Amour. Hashize imyaka ibiri aburiwe irengero, yari ari mu Rwanda. Yaburiye irengero mu kwezi kwa 11 mu mwaka wa 2017 gutyo, hari mu gihe cy'amatora bari kwiyamamaza kuba bato amatora nyine. Yafashaga Diane mu gushaka amajwi no kumushakira amasinyatire mu baturage. Muri ubwo buryo rero yagiye atotezwa kimwe n'abandi bagenzi be, ariko we byaje kugeraho birakomera kugeza tumubuze. None kugeza n'ubu ngubu ntabwo mwari mwamenya aho ari, imyaka ibiri yose irashize. None se mwamutabarije hehe? Mwarabikurikiranye mu butegetsi cyangwa se yarabuze mubigira nk'abandi Banyarwanda? Urebye iyo umuntu abuze bicecekera, byagenze gute? Akimara kubura twagiye kumubaririza ahantu hose. Twagiye ku magereza, tujya ku biro bya polisi Kacyiru. Mbere y'uko abura, aho bakundaga kumufungira ku murenge aho yari atuye, ni mu karere ka Kicukiro, ku murenge wa Niboye bakundaga kuba ariho bamufungira. Bigeze aho aragenda burundu, turamubura tujya kumushakisha ku biro Kacyiru, turabaririza, baratubwira ngo tujye gushaka ahandi ku yandi magereza, wenda nimba ashobora kuba wenda yarafunzwe cyangwa iki, kuko twe twari tubizi ko afunzwe kuko n'inzego z'umutekano zamujyanye. Wenda nihuse, hari ubuhamya nigeze gutambutsa uburebure, ariko mu kiganiro kubera iminota nzagerageza kwihuta. Twagiye Nta ahantu hari kibazo, nibiba ngombwa dushobora gukora ibice bibiri, ariko ntacyo tubwire muri make. ahantu habiri twamushakiye kuri gereza y'i Gikondo, ni ahantu bakunda gufungira abantu. Ahandi hantu twamushakiye ni kuri gereza y'aho bita kwa Gacinya. Kwa Gacinya niho twamubonye, niho twaje gusanga ari. N'abayobozi baho batwemerera ko ahari, ariko batubwira ko akurikiranwe n'inzego z'umutekano ndetse n'iziperereza, ko hari ibibazo bari kumubaza, ko nibirangira bazamwoherereza agataha. Icyatubwiye ko ahari ni uko nabwo bari bamutwimye. Mugenzi we bari bafunganwe niwe watubwiye yuko arimo ahamaze igihe atotezwa. Bari kumusaba kuzashinja Diane igihe yarari afunze, nawe yitegura kujya mu rukiko. Bamusabaga rero ko azamushinja. Ayo niyo makuru twamenye, tubibwira abayobozi baho ngaho,
turabasaba cyane turabinginga ku buryo byaje kuviramo na mama gufungwa yahafungiwe umunsi wose baranamukubita bamubwira gutaha yanze gutaha ni ibintu birebire byabaye ariko nyine kuko we yarazi ko hari kandi amazi igihe adataha aravuga uko byagenda kose ngomba gutaha mubonye nimba hari mu munyereke bamwemereye ko hari ariko ntago bamumwereye ahubwo bamutera ubwoba bamubwira ko nakomeza guteza akavuyo hariya bari bumufunge burundu bakamufungana nawe bakamushyiraho nawe ari none muri abo bantu bakubise mama wanyu cyangwa se muri abo bayobozi ba gereza harabo yabazi cyangwa mwe mwari muzi cyangwa n'abantu gutya bambaye mbese imyenda mubwirwa n'iki ko ari n'abayobozi mbese cyangwa se umutekano n'abayobozi harimo umupolisi umwe witwa Leonard Rwankindi ni umuyobozi waho ngaho kwa Gacinya abandi nyine ni abapolisi baho ngaho byaragaragaraga ko ari abapolisi bambaye n'amayinifomu none ni iki cyatumye wenda nari ngiye kukubaza ngo ni iki cyatumye muhitamo kubishyira ahagaragara ariko wenda mbere yaho mbere y'ibyo ngibyo mama wanyu amaze gutaha byahise birangira gutyo nta zindi nkurikizi nta kindi mbese byararangiye ntago bongeye kumukurikirana na musaza wawe ntago mwongeye gushakisha twarakomeje gushakisha icyo gihe nyine mama baramubwiye ngo nagende yicare mu rugo ngo bazamumwohereza mama aragenda aguma mu rugo yanga atinya ubwoba agira ubwoba bwo kongera gusubirayo bitewe n'ukuntu bahamufungiye kandi bamukaga inabi cyane agira ubwoba noneho hashize iminsi abantu batangiye kujya baza kumukurikirana mu rugo kuko bari bamubwiye ngo asige adrese ze na nimero ze za telefone noneho agenda agume mu rugo bo bazamubwira uko ikibazo kimeze bazaza kumwirebera cyangwa bamwoherereza umwana ubwo rero yagumye aba mu rugo ahubwo noneho kugira ngo umwana bamwohereze mama nawe batangiye kujya bamukurikirana baza kumureba mu rugo mbese ukabona nta gahunda yo kuzana umwana ntayihari ahubwo ukabona hari n'izindi gahunda zihari ntamenya nuko noneho nyuma yaho ni ukubera iki mwahisemo kubishyira ahagaragara kubivuga ku mugaragaro kandi wenda ubutegetsi bwari na n'ubu ngubu bavuga ko ndibaza ko bakibabwira ko bazageraho bakababwira uko ikibazo cyarangiye ni ukubera iki mwahisemo kubishyira ahagaragara urebye ukuntu ikibazo cyari kimeze mama icya mbere yari yamenye ko umwana ariyo kandi ubwo bafite ibyo bari bamubwiye batashakaga wenda kumurekura ngo abe yasohoka hanze sinzi impamvu bamugumishijeyo nimba baramwishe cyangwa nimba bakimufunze ntacyo nzi ariko iyo hashize imyaka ibiri umuntu ataboneka ushobora kuvuga ko yapfuye nta gakuru ke ubwo rero mama batangiye kuza nawe kujya bamureba mu rugo agira ubwoba nawe ndamubwira nti wowe reka ibyo kwikomeza kubaza umwana ahubwo wowe iturize ushaka ukuntu wava mu maboko y'abo bantu ushaka ukuntu nyine wagenda ahandi urumva nyine byatugizeho ingaruka bitewe n'uko ubwo mama yagize ubwoba aba avuye mu rugo kugira ngo adakomeza kuba mu maso y'abo bantu wenda bashobore kuba banamugirira nabi nk'uko babimubwiye ko bazamushyiraho bashyize umuhungu ubwo icyatumye tubishyira rero mu itangazamakuru twumvishe ari nk'akarengane ni ukurengana niba batwaye umuntu bakamutwara nk'itungo cyangwa ikindi kintu runaka ntazi ukuntu kimeze kandi urabizi ko bamufite ariko twumvishe ari nk'akarengane twagiriwe turavuga reka tubishyire mu itangazamakuru abantu babimenye noneho ubwo reka dufate akaruhuko gakeya iki ngiki tukigira igice cya mbere noneho turagaruka dukora igice cya kabiri cy'uko byagenze mubaze kubishyira mu itangazamakuru
ubwo rero abakurikiye iki kiganiro turimo tuganira na Rehema mushiki witwa Ngirinshuti Jean d'Amour waburiwe irengero mu Rwanda mu 2017 wakoreraga Diane Rwigara yari arimo bari bamushyigikiye bamufasha gushaka ibyangombwa byo kujya mu matora kugeza ubu rero ntabwo yari yaboneka hagati aho ubwo naho mukanya igice cya kabiri kirakomeza mukanya mube mukanze rero subscribe abatari bayikanda mbaye ngushimiye ariko naho mukanya mu minota mikeya murakoze.